Hello guys, hello brother, hello sisters, hello bavandimwe mbahaye ikaze kuri YouTube channel How to Get Paid. Nibisanzwe ngewe nitwa Dezo, mumenyereye ko nkora video tutorial zikwereka uburyo wakoresha ugakorera amafaranga kuri internet na gishoro bigusabye. Hanyuma uyu munsi nje kuvuga kuri Tomarket Airdrop. Tomarket Airdrop ku munsi wejo hazaba Snapchat. Snapchat ni iki? Snapchat ni uburyo bakoresha kugira ngo mu byukuri bakore cyangwa se barebe umubare w'abantu bazabona kuri iyo Airdrop. Ubwo ni ukuvuga ko iyo bakoze Snapchat na wundi muntu uba wemerewe kujoininga iyo Airdrop cyangwa se niyo ayijoininze nyine birashoboka ko ashobora kuyijoininga kuko na wamubuza ariko nyine ntaga bazabona ku mafaranga kuko baba baramaze gukora Snapchat. Snapchat rero bari ku ubu ngubu ndi kuri codinga iyi video turi saa 4 n'iminota 41 hasigama amasaha 18. Ubwo bivuze ko ku munsi wejo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa 9 mu masaha ya saa 10 saa hagati ya saa 8 na saa 10 nibwo bizarangira, nibwo iyo Snapchat izarangira. Hanyuma niba uri mushyashya muri iyi Tomarket Airdrop cyangwa se niba usanzwe uyikora, iyi video ukwiye kwireba witonze. Niba uri mushyashya uranyura muri video description box gusa, nabonye gufungura link biri kugorana, nukanda kuri link Telegram igafunguka ariko nubone iyi mining boutique ifunguka urategereza witonze kuko nyine abantu bose bari kugerageza gukora ibisabwa kugira ngo wallet yabo izabe submitted muri Snapchat cyangwa se Snapchat kugira ngo nyine bazabe eligible for Airdrop. Hanyuma tugiye gutangira, numara gukanda kuri link wamaze gutegereza nyine biraza gufunguka bakubwire ko ukoze daily check-in ubundi utegerezeho gato urahita ugera kuri iyi page. Hanyuma ikirakurikiraho ni ikihe? Uraza hano kuri continue. Nuza kuri continue urategereza witonze kugira ngo usobanukirwe mu byukuri utazabura amafaranga, dore ko iyi Airdrop igiye kuri stinga imaze igihe kinini, ariko kubimaze igihe kinini nacyo bivuze ahubwo icy'ingenzi nuko urareba iyi video ugakora ibisabwa kugira ngo mu byukuri wallet yawe cyangwa se account yawe izabe eligible. Hanyuma uri kubona ko hano hari ibyo bari kumbwira ngo biri ela nyine nakubwiye ko iyi Tomarket Airdrop iri traffic cyane nyine kuko abantu benshi barimo kuyikoresha, gusa reka nkore reload turebe mu byukuri. Guys, hanyuma uri kubona ko nge bamaye ibihumbi bitatu bya tomatoes cyangwa se tomato, ngira ngo ni tomato nyine. Hanyuma ikintu cya mbere ukora uza hano kuri start farming ugatangira gufarming. Guys, niba muzi Airdrop yitwa Bram, iyi ngiyi ikora neza neza nka Airdrop yitwa Bram. Reka nze hano hari start farming. Aha, hanyuma uri kubona ko farming yatangiye ndetse buri nyuma y'iminota 180, ni ukuvuga ngo iminota 180 ni amasaha 3 mba ngomba kuza nka collectinga ibyo na farminze Airdrop zanje namaze gufarminga. Hanyuma guys, ikindi kintu cy'ingenzi ni ukuza hano kuri task kuko hari task nyine tuba tukwiye gukora kugira ngo tugende tubona token zitandukanye, izi token nyine mu minsi micye ziri bube listed. Gusa ikintu nakubwira nuko iyi project ni ya Bitget, niyo mpamvu mukanya ndi buze kukwereka uburyo turi buze gukonektaho Bitget wallet. Bitget wallet guys itandukanye na Bitget exchange. Hanyuma reka ntegereze nitonze mwereke uburyo tugiye gukora izi task. Hanyuma uri kubona ko hari task ivuga ngo add tomato emoji to your TG name. Nkuko musko turi gukora dogs Airdrop batubwiye kwadinga iriya dogs simbo ariyo bone kuri Telegram username, no kuvuga ngo ndaza hano kuri start hanyuma anze hano kuri copy emoji. Nimara gukopayinga emoji ndaza hano kuri tuturongo dutatu, ubwo ni kuri Telegram nyine. Aha, mitenza hano kuri profile, ninza hano kuri profile, ndaza hano kuri iyi username, hanyuma nze hano kuri change username. Mitengo la paste. Aha, bambwiye ko iyi username iri invalid, reka wenda hano
bambwiye ko iyi username ari invalid, ubwo ni ukuvuga ngo niba iyi username iri invalid, reka nze hano kuri edit, hanyuma nze hano kuri iyi bone nyivaneho cyangwa se rekanyirekireho, ariko nkireho na tomato mite nsubira inyuma. Uri kubona ko byakunze neza cyane guys. Ego hanyuma guys, nahise nsubira nyine kuri boot, ndagaruka hano kuri task, mitenza hano kuri ya task, nkandi kuri start, mitenza hano kuri claim. Aha, birahita bikunda cyane, barahita ba matokeni zanjye cyangwa se tomato 10,000 guys. Hanyuma ikindi kintu, ukwiye gukina game uza hano kuri play, kuko uri kubona ko nje mfite ticket 14 ngomba gukina game inshuro 14. Iyi game uburyo ikinwa, ikinwa nkuko game yo kuri Bram ikinwa. Iyo ukanze hano ugenda ukanda kuri tomatoes, baba baguhaye amasegonda 30, ukagenda ukanda kuri tomatoes, buri tomato ukanzeho nyine baguha tomato coin. Hanyuma iyo iyi mibare yarangiye hano usigaranyeho 0, byibuze ubugomba gutumira abantu ukamakinga shuwa ko ushobora kuba ufite inshuti umuvandimwe ushaka ko nawe abona ku mafaranga, ukamuha link nyaboneka ukanamusharinga video yanjye cyangwa se ukamusobanurira kugira ngo amenye uburyo mu byukuri umutumire nawe azabone amafaranga. Hanyuma hari izindi task nyinshi cyane ngomba gukora, ariko mu byukuri ikintu cy'ingenzi nagaruka kukwereka uko wakora task. Mu byukuri ikintu cy'ingenzi ngira ngo nkwereke ni uburyo wakoresha kugira ngo uzabe eligible, kugira ngo account yawe izabe accepted ku munsi w'ejo muri Snapchat. Ibyo urabikora gute? Ushobora kuza hano kuri iyi task ivuga ngo connect to Bitget wallet. Hanyuma ukaza hano kuri start, wamara kuza kuri start ukaza hano kuri connect. Aha, hanyuma ugahitamo Bitget wallet, ugomba kuba wayi downloadinze ndetse wakoze na account. Aha, tugiye kuza hano kuri just once, ugomba kuba nyine wa downloadinze iyi Bitget wallet ndetse wanakozeho wallet nyine, nibyo ndi kuvuga. Hanyuma tugiye kuza hano kuri approve, ndakoresha fingerprint. Niba utazi ukuntu bakora account kuri Bitget wallet, ni ibintu byoroshye guys, ni ibintu byoroshye. Ndaza no gukora video cyangwa se wamamagara ngagufasha, kuko nyine udownloadinga iyi Bitget wallet. Ntago ari Bitget, hari Bitget isanzwe ya exchange, hakaba na Bitget wallet. Iyo uri buze gukoresha rero ni Bitget wallet, nagisaba KYC, urayidownloadinga uhita utangira gucreate account. Baragusaba gushyiramo pin wongere uyemeze, baguhe backup Menonomix, urayifata screenshot cyangwa se yandikure witonze. Hanyuma baraguha agaquiz ko kureba niba ya backup Menonomix wayandikuye neza, bagusaba wenda guhitamo nk'iya gatatu n'iya gatanu n'iya munani n'urugero uzishyiremo uzihitemo, ubundi barahita bagusaba nyine gukora backup. Urareba handitse backup, ukore kuri backup nyine, nibwo baraguha iyo backup Menonomix. Ego, hanyuma tugiye kuza hano turn to website. Hanyuma ikintu turi bukore ni ikintu kuza hano nyine kuri Tomarket app. Hanyuma uri kubona ko wallet yacu yabaye connected. Tugiye kugaruka hano kuri task, nituza hano kuri task turakora iki? Turaza hano kuri ya task tuze kuri start, hanyuma kuko twamaze kuyikora. Ego, hanyuma tugiye kuza hano kuri wallet. Iyo uje hano kuri ya task nyine uhita ubona ko nubundi reka tubanze du claiming izi token zacu. Iyo uje hano kuri ya task ni kimwe no kuza hano kuri wallet. Ushobora kunyura hano ugaconnecta wallet yawe unyuze muri task, cyangwa se ukabikora unyuze hano kuri wallet, ariko ibyiza ni ukubikora unyuze hano muri task kugira ngo baguhe na ziriya token. Hanyuma guys, hano hari izindi task nyinshi ukwiye gukora, gusa nkuko nabikubwiye ntabwo icy'ingenzi ari ukukwereka uko ukora task, ahubwo icy'ingenzi ni ukukwereka uburyo wakoresha kugira ngo uzabe eligible. Kugira ngo rero account yawe izabe accepted uzabone ku mafaranga, nuko uri buze gukora deposit,
ya USDT hariya cyangwa se iyindi coin yose washyira kuri iri ya Bitget wallet, kuko nyine iyi airdrop ni ya Bitget. Kugira ngo rero uzabe eligible, nuko mu byukuri uzaba ukoresha Bitget wallet ndetse byibuze unafiteho coin zifite agaciro k'idolari rimwe kuzamura. Hanyuma ikintu kiri kugora abantu ni ugushyiraho coin. Njyewe ngiye kuza hano kuri iyi Bitget, ngiye kuza kuri Bitget wallet, hanyuma reka mbanze nzi hano wenda guys, reka mbanze nze nyine nkwereke ko Tomarket iri connected hano kuri Bitget wallet. Ndaza kuri aka kantu uri kubona ko kati nayo connectinzeho hano, ndetse ni Tomarket nayo connectinzeho. Urugero uri kubona ko nyivanyeho ndongera ni connect na kibazo. Hanyuma reka mbanze nkore deposit hano. Gukora deposit rero guys, gukora deposit rero reka mbanze nze wenda ngaruke hano kuri iyi Tomarket. Uri kubona ko hano bari kutubwira ngo connect your Bitget wallet, the number one wallet to explore ton ecosystem. Mu byukuri nuko nabonye abantu benshi bari kubikora, biri kuvugwa ko ntacyo bivuze kuba washyiraho amafaranga ni wenda niba ari muri toni, muri USDT, muri TRX, ibyo nta kibazo, upfa kuba ufiteho coin ziri hejuru y'idolari rimwe. Ariko ibyiza njyewe nk'umuntu ukunda gusesengura buri kantu, nk'uko batubwiye ngo connect your Bitget wallet, the number one wallet to explore ton ecosystem, nk'uko njye mbyumva turashyiraho coin iziri muri toni gusa. Ariko abandi bose bari kuvuga ko coin yose washyiraho nta kibazo, ikizima ni ukuri bushyireho coin zifite agaciro kari hejuru y'idolari rimwe. Hanyuma reka ngaruke hano kuri Bitget wallet. Hanyuma ndaza hano kuri deposit, ninza kuri deposit ndaza hano kuri receive, hanyuma ndaza hano nshakishe toni. Aha nimara gushakishamo toni ndazamura nzamure nze hano kuri iyi toni. Urayibona iyi toni ifite blockchain n'ubundi ya toni munsi no hejuru. Hanyuma ndaza hano nkore copy, nimara kuza gukora copy ndahita nza kuri toni keeper. Ningera kuri toni keeper ndategereza toni keeper kugira ngo ifunguke neza guys, ndategereza toni keeper ifunguke guys. Niba iyi video utarayi like, nagusaba kuba uyi like ugakanda no kuri subscribe kugira ngo igihe cyose nkoze video uzayibone mu bambere. Hanyuma hano kuri toni keeper ndaza hano kuri send, ningera hano kuri send ndaza nkore paste. Aha hanyuma hano ndaza nkore continue, hanyuma baransaba gushyiramo umubare, ndashyiramo 0.3 toni bingana na USDT imwe n'ibice 59. Kanshyireho 0 nta kibazo 0.3 toni. Hanyuma mitenza hano kuri continue, ego mitenza kuri continue, negereze nitonze mitenza kuri confirm and send. Ndakoresha fingerprint kugira ngo nyine nange uburenganzira ko 0.3 toni ziva kuri toni keeper zikajya kuri Bitget wallet. Hanyuma ndategereza nitonze kugira ngo making sure ko transaction yabaye confirmed cyangwa se izi toni zabashije kuba ziva kuri toni keeper zikajya kuri Bitget wallet. Hanyuma niba udafite toni cyangwa se udafite izindi coin, dore ko ushobora no kuba uzifite kuri Binance, ku zindi exchanges zitandukanye cyangwa se ku zindi wallet zitandukanye, ukaba wazivanaho ukazijyana hariya kuri Bitget wallet. Uramutse uri sa kintu ni ukuvuga nyine na USDT cyangwa izindi coin ufite, wahamagara nkazikugurisha cyangwa nawe ukaba wazigura kuri Binance ukoresheje P2P. Hanyuma hano nizeye ko transaction yamaze gukunda neza cyane 100%. Reka turebe niba transaction hano byakunze, reka mite nsubira kuri Bitget wallet. Nimara kugera kuri Bitget wallet reka nkore refresh turebe neza cyane niba toni zanjye zahageze. Uri kubona ko toni
zifite agaciro ka k'idolari rimwe n'ibice 58 zabashije kuba zihagera. Hanyuma ikindi kintu nkwiye gukora nyine, muzi ko nari nakanze kuri disconnect, ngiye kongera subire hano kuri Tomarket ubundi nkore reconnect cyangwa se nongere connectingeho iyi Bitget wallet. Ndabona buri kimwe gisa nkaho cyavuyemo, ubwo bivuze ko ndagaruka kuri ya link. Nawe igihe uraza kubona nyine byavuyemo, byumvikane ko uraza gusubira kuri link, hanyuma link ni iyingi yinge banyifite hano nze kuri just once nkuko mbikoze. Hanyuma guys, hari igihe nyine bitinda gufunguka, ariko nyine urategereza biterwa nuko iyi Tomarket iri traffic, abantu bose barimo kugerageza gukora iyi task yo gukonektaho Bitget wallet ndetse bagashyiraho n'amafaranga cyangwa se coin kugira ngo mu byukuri ku munsi wejo ubwo bazaba bari gukora Snapchat mu byukuri bazabashe kuba eligible. Nawe nuza kubona biri kwanga nyine urajye ubikora inshuro nyinshi paka bikunze. Aha guys, finally ndabona bikunze, gusa nyine nubwo mba nakoze pause mba nakoze refresh umwanya munini, ntago byoroshye cyane. Ubwo rero ngiye kugaruka hano kuri task. Aha, hanyuma ndabona ya task yo gukonektaho Bitget wallet yavuyeho, gusa ariko reka nze hano kuri wallet, hanyuma nze hano kuri connect. Ubwo ndahitamo Bitget wallet, nze kuri just once, hanyuma ndategerezaho gatoya cyane nitonze kugira ngo mbyemeze. Guys, hanyuma ndaza hano kuri approve, nkoreshe fingerprint. Nawe wenda niba utaremejemo fingerprint urakoresha password, ego. Hanyuma nze hano kuri return to the website kugira ngo ngiye gukora n'izindi tasks zitandukanye, hanyuma ubwo ndahita nza hano kuri Tomarket app. Uri kubona ko wallet nago yabaye connected system error, nkuko nabikubwiye nyine hari ibintu byinshi bitari kugenda neza, niyo mpamvu nubona uri kubikora nibikunde nyamuneka ntucike intege ukomeze ugerageze, kuko nyine nta kintu cyoroshye kibaho guys. Return to website, nta kintu cyoroshye kibaho. Hano byabashije kuba bikunda neza cyane, ngira ngo nibyo ngibyo guys. Uramutse ugize ikibazo, ikifuzo, igitekerezo, wanyandikira muri comment cyangwa se ukanamamagara nimero yanjye biri muri video description box. Iyo ubonye ari ibintu byihutirwa uramamagara, ntago njya nanga gufata telefone guys, gusa nyine ubugomba kumamagara umbaza ibintu byerekeranye n'ibyo utasobanukiwe. Ntago umamagara cyangwa ngo unyandikire kuri WhatsApp ngo mbaze ngo ni iyihe website iri gutanga amafaranga ngo ni iki n'iki. Umamagara cyangwa ukanyandikira umbaza cyangwa unsobanuza icyo utasobanukiwe. Hanyuma icyo nakubwira nuko iyi project ni ya Bitget nkuko nakomeje kubikubwira, gusa ariko ikibazo nayibonyeho ni kimwe na mwiza wabuzinenge, nuko kuri X bayibaninze, sinzi impamvu kuri X bayibaninze, gusa ariko Ntagishoro badusaba ndetse na ririya dolari cyangwa se coin zose washyiraho igihe cyose ntabwo nyine bazitwara. Nuko iyi ari project ya Bitget rero, kugira ngo uzabe eligible nuko uzabukoresha Bitget kandi utayikoresha biraho, gusa nyine uyikoresha unafiteho amafaranga. Hano nuko kugira ngo barebe ko nyine ufite coin kuri Bitget kuri exchange yabo nyine. Hanyuma ibyiza biri imbere, kanda kuri subscribe iyi video uyihe like, wibuke no kujoininga Telegram channel yitwa How to Get Paid, nangiramo update. Hanyuma ndabakunda cyane guys, turi kumwe, bye bye.